cyangwa ujya kubona ukabona umwana w'umukobwa, nta ngurube washoye, nta hene washoye, nta kintu wamuhaye, no kugira ngo mushyire inkono ni pariki. Hari ukabona ukabona telefoni anyereze, iyo hari umwana leta nayo ikwinjiramo, ntibahita bagushyiramo se. Icyo rero bakabihereza aho ngaho ni ukuvuga ngo tubona leta ariyo igomba kubidufashamo. Leta yadufasha ikaduha ubufasha ikajya iyikurikirana. Umwana w'umukobwa yaba yasezeranye n'umuntu ukajya kubona ukabona atwite, ntakubwiye ati ni Eric wayineye cyane runaka, ukajya kwirakira nyine umwana yabyara umwana ukamurera. Nta mubyeyi ugifite ubushobozi bwo kwirukana umwana, wakirukana umwana gute se? Kandi waba waramubyeyi se wabona ikibazo kimubayeho ugahita umwirukana? Ntago babirukana. Wese wamushyira ku ngoyi se ati mbwira umuntu waguteye inda ku ngufu atabikubwiye se wabigenza gute? Yakubwiye ati ngiye ikibazo cyarambayeho nicyo nyine ubifate uko wabibonye. Nta kundi arabyara, yamara kubyara nyine umwana ugize amahirwe nawe atamugutanye nawe ngo ahite yongera yigendere uramurera. Ni ukurera abana babiri mbese nawe abakiri umwana. Umuntu atakubwiye ikibazo nge Eric niwe wanteye inda cya runaka, ubwo yaba atabikubwiye wowe ukabigenza gute? Ntabwo wajya kuri ribu ngo ubwire umuntu uti wowe wantera umwana inda utamuzi. Leta burya igira ubushobozi ikaza ikamwegera ikamuganiriza akamubwira ati ngewe ni runaka wanteye inda. Leta yadufasha ikaduha ubufasha ikajya iyikurikirana. Ni ikibazo kiduhangayikishije natwe abagabo. Agira nk'umukobwa w'inkumi nk'umuntu w'umugabo ukuze wubatse urugo akajya kuwa mwana akamutera inda hasi akaya gatoya, niba bikurikirane neza abayobozi wabwete se uyu mwana wateye inda uyu mugabo yakurikiranwe. Ibyo rero bakabihereza aho ngaho ni ukuvuga ngo tubona leta ariyo igomba kubidufashamo. Ujya kubona ukabona umwana arabyaye ukabona aratwite, ubwo se wakora iki koko? Wabaza ndetse yaba ari nk'umuntu yayana henshi atamenya na nyirayo, wakora iki? Ejo bundi hari uwabyaye tutaranamenya yuko anatwite pe, sinzi ukuntu banabigenza. Wumva ngo yabyaye ubukene nubwo bugenda bugabanuka banuka, umwana ashobora kuva kujya ku ishuri yahura n'umwana w'umukire wakize akamushukisha utuntu n'utundi, igihe yari kuza no gukora mu rugo ugasanga ni wa muhungu umwana w'umukire umugendaho buri mwanya avuga ati ndashaka mama rwose ko ntabona telefone, umuhungu akagenda akabivana iwabo ibifaranga akayimukubita. Yamara kuyimukubita rero umukobwa ubona ayifite telefone ntubuze ahayikuye agatangira rero nyina yamubwira ati ngurira iki mwana, umukobwa akaba yikoze igihe yarageze rero wa muhungu ntabwo nyina bamuzi yewe simba muzi na se wari ntabamuzi, umubyeyi akabuhaya undi ari kuri izo nawe ari bari kuri aka kambaraje ari muri izi ngizi ntabwo ubizi siko bimeze. Arajya asanga iwabo harahujyeho gake none akajya amubona umukobwa yigiye mwiza cyangwa se agiye muri randevu ziwe bagahura akamukubita biva ati yajya nimugoroba ntiwamubwira ngo wajyanywe n'uriya musore kwanjye wo ku mukire runaka, sibyo umukire runaka akamurengegeza gutyo mpaka kubwa umukobwa twarimo wese warenganye umubyeyi w'umukire siko warenganye umubyeyi w'umukire. Yamukubise telefoni baramutya nanjye mfite inzu yanjye ijaho gishije siko iyi nta yemeye siko iyi ntabwo yemeye noneho noneho simba siko ubwo se waje ukamubwira ngo wa mwanda we yayihawe n'umwanda w'umukire ndaho ku mukire runaka biganye buruva wajya kuvuga ngo nubivuga arahita avuga ati ngewe arazana nigira i Kigali namukubita i Kigali azana umwana we. Reka nkubwire ikindi kibazo yaza yagera hariya agahita afata wa muturage ngo dore inshuti yanjye agakiduka yamuha rimwe bati dore yamufashe ku ngufu agafunga umwana w'umukene kandi umukire yamuriye nibaye ibyanjye. Nuko mfite umukobwa kabwo mfite umukobwa wena nk'uwo mugabo muhagaranye ni umuntu ukomeye cyangwa se anamukoresha mu ngo nko kubajya i Kigali arayimuteye
kandi njye wumva banyabuja banyabuja n'abasebuje ko banabisa ubwo abo bantu ayivanye Kigali wamenye ko yayikuye hehe hateye ibintu nkawe wenda ukavuga ati wowe wa mwana we nzakujyana I Kigali sibyo wowe ujyanye umwana wanjye kandi mujyanye n'umuzima ari muzima ntagaruka ari muzima agaruka afite yanjye ubwo se wabigenza gutura umubyeyi ntago nagakubwira nabikubwira wowe ushiduka yagezeyo agaruye yanda nkubwira wamujyanye rwose icyo kiriho ubu ngubu umwana wawe umuntu araza akamwegera utamuzi cyangwa bakaba aho yagiye ukabona umwana umuntu araje aba akagenda bakakwiherera ahantu bakwiherera ati wenza kugushakira akazi mwana uhakwirira uburyo iyi myanda yahangaha ngwino nkubyane ujye I Kigali uryoshye ati nzakoze amafaranga akavugana na wa muntu akahita amwohereza amafaranga kuri telefoni noneho ntagiye no kumuha ka kazi agiye no kumucuruza akamujyana ahantu mu mabare akamujyana kumucuruza ntamujyane nawe ku kazi ntuteye kabiri kabona wa mukobwa waje ayihetse cyangwa ukajya kubona ukabona umwana w'umukobwa nta ngurube washoye nta hene washoye nta kintu wamuhaye no kugira ngo mushyire inkono ni pariki kajya ukabona ukabona telefoni anyereza uri umubyeyi ari kunyereza ese wari wowe mubyeyi iyo umubajije ese mwana telefoni inyereza uko wayikuye ko nta mafaranga naguhaye arakubwira ati birakureba kandi wa mwana we ibeshye umvuge njye kuri polisi nkurege yo kumuhohotera umbuze uburenganzira bwawe umwana rero kubera yuko ababyeyi b'iki gihe iyo uhamye umwana leta nayo ikwinjiramo nkaba ngo wakugisa umwana aho hantu naho muhadushakire muhatubarize iyo uhamye umwana wawe umugize kuki wakoze ikosa akajya kukurega kuki se bo nawe baguhana kandi uzi ko uhamye umwana wawe aho hantu baraza bakakubwira ati ufite adiniko kuki wahohoteye umwana ntibahita bagushyiramo se wahoteye umwana wa umwana afite uburenganzira bwawe bwe busesuye ntibashaka yuko umwana ngo iyo tuvuze ngo wahoteye umwana ngo ugire ku mwana uburenganzira bwe hari ubwo umwana nagira n'ijipo yambaye no kurya iwanyu muteka igikombe cy'ibishyimbo ugiye kubona afite arimo aranyiriza telefoni ntawe wamuhaye uwo mwana numubaza azagusubiza iki azagusubiza ati ntibikureba se birakureba aho nayikuye nigiye mpatse birakureba wasubiza hiki umukwe nkora none wongeye kuri polisi nuko bimeze umuntu ukujyaniye umwana ntarangamuntu akamukwiba wowe unamumenye umumenye wamurega ariko ntumumenya kuko wabagiye ahantu hiherereye ntumenye n'ibyo ari byo ntune akoreza amafaranga kuri telefoni ntumenye n'igihe yagendeye abatesha n'amashuri rwose bakagenda mwebwe nk'abayobozi mujye mugenda mujye mu ngo nimubona umuntu ukoresha umwana udafite igihe adafite irangamuntu atararangije kwiga mujye mufata icyemezo cya wa muntu wafashe wa mwana akamujyana mu muhane na wa mwana ndetse ahita amusubiza iwabo ndetse ahumeka yena hamugejeje nicyo cyifuzo gihe mfite ikintu navuga kuri aba bana bato batwara inda ahanini abagabo nibo bashaka gutwara abo bana abagabo uba ufite amafaranga warangiza ukareba umwana w'umukobwa ukiri mutoya agafata bya bindi utunze akabijya kubishukisha umwana ubwo rero njye uko nabyumva mukumire mushaka ukuntu abagabo mwabaha igihano cyo gushuka abo bana kuko ahanini ni abagabo nta musore ugishuka umwana kuko urugo rurasenyuka rugasenyukira kuri uwo mwana ubu ngubu nyine hari igihe umwana atambuka agahura n'uwo mugabo mu nzira ugasanga bagiye babyuzuza barabirangije baraganiriye nyine umugoroba wagera ukabona umwana w'umukobwa arakarabye bakamujyana kure aho kugira ngo mu murenge bamumenye akamuserukana akamujyana kure ugasanga rero umugabo agurishije inka mu rugo cyangwa agurishije iyo hene ishiriye kuri uwo mwana w'umukobwa ubwo rero ndumva mwashyiraho imyanzuro kandi ikindi cya kabiri hari ukuntu umwana w'umukobwa atwara inda
yayitewe n'uwo mugabo yarangiza ababyeyi babimenya uwo mugabo akamuha amafaranga agaha uwo muryango amafaranga ugasanga bahise babimira barabizibanganyije ndumva rero ari uko njye nabivuga twebwe hari ukuntu none se umugabo aratashye yenda avuye muri ibyo araje yegwe wamuhoraho yawegetse ati uravuga iki weho wasubizaho iki araweguye arakubwira ati urangenzura kubera wasubizaho iki ari nkawe none se nyirakura arabicecetse sekura arabicecetse se w'umwana arabicecetse nyina w'umwana arabicecetse we wajya gushyanuka abayobozi se ubundi igikora ni amafaranga igikora ni amafaranga ni amafaranga nerega icya mbere ni ikote njye nakubwira ngo icya ngo babyita ikote icya mbere ni ikote yasubiza iki yanabimwikamwika aho kugira ngo akwandikire akakubwira ati ntago mpari ibintu ukazarambirwa ugaceceka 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 ubwo ushobora kugenda ukabwira mudugudu tujye umwana wanjye bamuteye akavuga ati uzusanga hanaha turabivuganaho neza ukajya kuri mudugudu cyangwa mutwara sibo hose mukakugenza gutyo akabyanga naho byaca inyuma byasobanutse ibiri ko bikorwa urareba ntari iwacu birahari ikamegera urumva birahari umukobwa akabikora se w'umwana w'umukobwa akajya kurega akavuga ati uzagaruke bikagenda gutyo bagahita babyanzura gutyo bigahita babiceca akubwira ati wewe usanga hana turabivuganaho neza ukamusanga mu kabari ukamukubita icupa uyu mukobwa nawe ati wewe umwana ntuzajya kurega uzabyihorera agahita abiceceka na nyina akabiceceka agahita abyihorera akikiniriza undi akikiniriza ya ku murenge nyine ise w'umwana ari kumwe n'umwana bajyanye bakavuga ngo bazabikurikirana bigahita birangira gutyo mpamvu dutera inda nimwe umukobwa murakundana nko mu cyaro mugakundana nyine igihe nyine kigashira wumvise avuga ati ariko ngiye mfite ijambo ryo kukubaza kindi nkiriye se bati ariko numva hari nkana twagerageje kuganira tubwo se ni nkahe ukamubwira ati hari nkana numva ashaka twagerageje kuganira akakubwira ati subwo ni nkahe tera ahantu numvise ati yenda niba mutuye nk'inyamaga aho ati tuzagihuye ubwo se ufite amafaranga angahe ku buryo twagihuye avuga ati nzagutegera kandi ntabwo uzicwa n'inzara tuzanywa tuzanarya twongere twitahe we abifata nk'ibintu bisanzwe kandi nyuma bikabyara umusaruro avuga ati ntari birekaze nzaje tugende ubwo nyine mugatega imodoka mukagenda ukajyaho nyine aguteguriye mukanywa ako gafata niba yakaguteguriye n'ako gakwavu niba gahari mukakokesha mukarya mwamara kurya mukajya mugatega imodoka mugataha mwagira nko mu gisagara iwanyu nyine muri karitsiye abantu bagatega bafata ariko se bari abantu ko batari bahari baturutse he ubwo nyine nk'umusore bari kuganiriza umukobwa yenda nka nijoro nk'ukuntu abahungu kubera ko baganiriza abakobwa ku muhanda nyine ari nka nijoro bakaganira abantu bakabacaho nyine bakaganira hakazashira nk'igihe bakazabona umukobwa aratwite ariko se uno mukobwa yari ari kumwe n'uyu muhungu se izi n'izi n'ubundi ntabwo aba ari iwabo ntabwo amenya aho inda yayikuye ugasanga rero bigenze gutyo umuhungu ashobora kuba ari nk'uwaha umukobwa ari nk'uw'inyamagabe cyangwa n'uwo mw'icyo cyaro biba bitandukana mbese mwaba mwarakundanye gute mwaba ufite uko mwakundanye kandi mwaba ufite n'uko mwahuye ubwo rero mumaze guhura ubwo nyine urukundo rwanyu buraba rumaze igihe abana b'abakobwa barajya i kigali bagera i kigali ari nk'umuntu ubashituye akazi noneho bamara gukora babona akazi shebuja ugasanga amuteye inda yamara kumutera inda akamubwira ati rero kugira ngo nyokoje atazabimenya cyangwa akavuga ati wowe wakuruhukira kujya gusura iwanyu dusohokane yamutera inda umukobwa yamara nk'igihe amubwira ati bose rero dore cyangwa twahuye waninda none biragenda gute kujya ngo nyokoje atabimenya rero reka ngo udufaranga werekere ujye iwanyu yagera iwabo rero ugasanga araje asanze niwabo n'urugero nta mikoro afite ari abakene iwabo akamubwira ati rero usubire kwa aho baguteye inda usubire aho ngaho umukobwa rero akicara ugasanga niba abandi bari bangara ugasanga umusore yagiye i kigali araje yarasirimutse afite n'urugero akumunamo nk'aho ufite amafaranga umukobwa b'icyo gihe basigaye badukurikiranaho udufaranga umukobwa rero akubwira ati se mukiba inshuti nyine ukamubwira ati ndaguha amafaranga si byo ntese warya ibintu utazishyura ntese bo babaye ijisho akavuga ati se
ninja kukurya ese barazagira kukurya amafaranga bayakoreye niho hoterwa rikazi byo buriya nago ajya kwishora mu bintu urumutekereza ngo gira abesho ari kubikora nabantu harimo nk'abantu nyine bishora mu biyobyabwenge inzoga n'abakobwa barazinywa pe basigaye bazinywa nabo gasanga rero bagiye mu bishuko nk'ibyo ngibyo kwirinda birita kwivuza